babimenye bate bitarebeshwa n'amaso? Hari abasiyantifike benshi babivumbuye, barabihimbye. nta babihimbye. Yes, abadukurikirana no ku muyoboro wacu wa YouTube twibanda ku bintu bijyanye n'uburezi dusobanukirwa amasomo atandukanye. Ubu ngubu rero tugiye kuvuga ku isomo ryitwa chemistry rikunda kunanira abana benshi. Dushaka kugira ngo turisobanureho neza abantu bumve ko ari ibintu babana nabyo mu cyaro iwabo. Turi kumwe rero n'inzobere muri chemistry hano, ikaze hano kuri muyoboro wa YouTube. Murakoze cyane. Yes, turatangira tukubaza chemistry abantu bavuga ko ikomera, wemerekanya nabo? Ntabwo nemerekanya nabo. Okay, ntabwo wemerekanya nabo. Birumvikana ko wowe chemistry uyizi, ubona ari n'ikintu cyoroshye. Buriya urebye waba warayitangiye ryari? Natangiye kwiga kuva 2008. Umwarimu wayinyigishije muri senior 1 yari umwarimu uzi kuyigisha cyane, ari sharp, ayigereranya n'ubuzima busanzwe, rero bikadufasha kuyumva neza cyane. Gukomeza mpaka kugeza muri kaminuza ntabwo nigeze niga nabi, abarimu bose bayinyigishije neza cyane. Abantu banataha ni iki ngo chemistry ni iki mu Kinyarwanda? Ubundi chemistry mu Kinyarwanda ni ubutabire. Okay, ubutabire. None ubutabire, urugero chemistry buriya yagaragarira mu biki? Nk'umwana utaha inaha mu byaro, chemistry yayibonera mu biki? Ubundi chemistry iri mu bintu byose twirirwana nabyo, tubana nabyo bya buri munsi. Ari ibiryo turya, ari ibyo tunywa, ari ibyo dukoresha byose birimo chemistry. Uvuze ku bintu byo kunywa, uvuga ko harimo chemistry. Yego. Chemistry yaba irimo gute? Urugero, uburyo umuntu ashobora gufata umutobe akawuhinduramo urwagwa, iyo ni chemistry. Iyo ni chemistry abakoze. Okay, rero njyewe nibuka tuciga muri O level twize ko chemistry is the study of matter. None buriya mata buriya wavuga ko ari nk'igiki? Mata ni ikintu icyo ari cyo cyose kigira uburemere kandi kikaba cyajya muri volume runaka. Ubwo ingero twavuga urugero, nimba mfashe ibiro 5 by'ibirayi nkabishyira mu kadobo, ibirayi ni mata kuko bifite ibiro kandi bishoboye no kujya mu kadobo. Nimba ugiye kugura ibiro 12 bya gaze ifite ibyo biro 12 kandi ifite n'icupa iri bugirite iri bujyemo. Gaze rero nayo ni mata. Nimba tuvuze ngo ngiye kugura litiro y'amavuta, iyo litiro ni uburemere, noneho ya litiro y'amavuta irajya mu icupa runaka. Ni ukuvuga ngo izo ngero zose ntanze ni ingero za mata. Okay, turakomeje chemistry kandi banavuga ko is the study of matter and the changes in matter. Changes, impinduka. Buriya nk'iyo gaze impinduka bavuga ni izihe chemistry ibivuga? Gaze nimba tuyicanye iratanga umuriro, itanga n'umwuka witwa carbon dioxide. Izo nizo mpinduka. Ya gaze twari dufite yahindutsemo umuriro cyangwa ingufu, naki n'umwuka. Izo nizo mpinduka baba bavuga. Ariko iriya gaze iba yarakozwe cyangwa iba yararemwe? Hari izo bakora, hari n'izo bacukura. Okay, chemistry rero ubwo tumaze kubona ibyo yigaho. Ubwo ndumva umuntu wese uvuze ngo muri chemistry wayibona hariho hose ntago yaba yibeshe. Mu bintu bisanzwe byo mu rugo, urugero umuntu atetse, buriya chemistry izamo gute? Mutanze urugero rwiza. Niba umuntu atetse, utetse ibiryo. Ibyo biryo rero ukeneye kumenya quantité yabyo, ukanamenya qualité yabyo,
bitewe n'umuntu uri bubifate. Ntabwo urafata ibiryo biri buribwe n'abantu babiri ngo ushyiremo ikiro cy'umunyu. Ariyo mpamvu mu buzima busanzwe buri muntu wese ahava akagera yakagombye kugira ubumenyi agira ku bijyanye na chemistry, kuko bizamufasha kumenya uko ategura ibintu, uko abibika, ndetse n'uburyo ashobora kurinda ibidukikije. Composition iyo buriya muri ibyo bintu wavuze, composition wayivuzeho buriya? Composition ni ukuvuga ngo twabonye ya mata ni ikintu icyo ari cyo cyose kigira ibiro cyangwa se kigira uburemere kandi kikaba cyakoka volume runaka. Composition ni ibigize icyo kintu. Tuvuge nk'ikirayi. Nimba tuvuze nk'ikirayi, ibintu bigize ikirayi bigitandukanya n'ikijumba, kandi iyo niyo composition. Ibintu bigize amazi biyatandukanya n'amavuta, iyo niyo composition y'amazi. Tugarutse ku kirayi, ibintu bigize ikirayi, amafu, amazi, ibyo nibyo wakwita biga muri chemistry. Ubu niyo tuvuze composition ku bantu wenda bafite ka knowledge gakeya muri chemistry, tuba turi kuvuga atoms and molecules. Ibyo bintu rero ntabwo tuba tubyumva. Atom ni iki? Nko ku kirayi wagisata ukavanamo atom zacu? Atom ntabwo zirebeshwa n'amaso. Okay, ubwo ni ibintu bigize ikintu bitarebeshwa n'amaso. Yego. Ubwo ibyo bakabireba bate rero? Babimenye bate bitarebeshwa n'amaso? Hari abasiyantifike benshi babivumbuye. Barabihimbye? Nta babihimbye.